Singa zichometse buri mande. Saturu buni kwande. Sundu wadutumiye yitwande. Dutegereje kumva izina ryawe. Yini byina trapu yabipanze. Yeah man, it's a trap. It's a trap. It's a trap. Yeah, it's a trap. Yeah, so what to me, I'm a David. Yeah, I'm a David. She's a one guy, I'm a two, so I'm a two, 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 why? Niyo mambu kunda kubiha kana. Kwa nibi hindi ni tuwe tuitua tuwe. Ni tuwe tuitua tuwe. Ni mwono kurihe. Hose. Kuri tuitua no kurihe. Kuri social media. Kuri tuitua no kuri momo ni tuwe tuitua tuwe. Sao gusa. Yes, numanya rero tugenda tuganira n'abahanzi batandukanye mu Rwanda, abahanzi bari kugenda bazamuka neza cyane mu njyana zitandukanye. Uyu munsi rero turi kumwe n'abahanzi muri kugenda mubona neza cyane mu njyana ya trap, n'abahanzi bagera kuri batandatu muri kubona no kuri kamera za Nyarwanda. Urabona uburyo bifunze, bamwe bameze nk'ibisimba, abandi bameze nk'iki. Yes, ni byina trap uri kugenda ituzengeza cyane. Ikaze byina trap. Kumbona kamere se turi kwande. Singa zichometse buri mande. Saturu buni kwande. Sundu wadutumiye yitwande. Dutegereje kumva izina ryawe. Yini byina trapu yabipanze. Yeah man, it's a trap. Yeah, David. David. Yes, mwese mumeze neza, murahumeye ku mwuka bazima. Fresh kabisa. Ewa, na gatanga ariko ubundi muraturanye. Ko mbatumiye mugahita muza nk'ikipe, bane muri abasirikare. Turabana, turimo kuvuga ibi byose twese turabana uko tubona. Yes. Ibazo rero agatanga ahura ngo tugende tumera neza cyane. Mwebwe muri nk'ikipe. Hari umuntu ubazwa byinshi muri mwe ninde? This nigga. Yes, ni mpamvu y'ano ni batandatu. Harimo umuntu ugira gutya respect. Ubazwa byinshi kandi. Yes. Agaza ngaho wowe utangira nawe ubibwirira abakozi b'Inyarwanda wiri kwita cyawe. Yeah. Nzamubwira ngo gahunda dufite Kigali fitanye isano n'ifu y'ubugari. Kigali havutazago ni sari turahita bagatera amasari. Muri Rwanda turarikoze twinjije umufunguro tubingagi. Kina biti mwipari yo paritse mufite amakari. Yo yo boy zo trap CEO duwaye kabikabi power has nandi yo social. Nandi yo social. Twaje duhera nga wowe. Mazina yawe. It's a boy, Mzansi boy, aka Mr. Kiswahili, aka Zulu man, Black Street, Lemela Jiggy Billy, Kani, Lemela Kiki, Omala, Acha Snitchy Snitchy, Kani, Ko O Wiki, Zama Drip, Zama Inti, Intimate, Natumia Ink, Kufika Jail, Mzansi Mziki, yes, I'm sick, Siki ya Chiki. Yo, it's a boy, Bodak, aka Mr. Kiswahili, Kiswahili boy, man. No, I'm not going to go. Me and them call me Diablo. Yeah, call us Santiago. Yeah. Zamura sound. Ushaka ronda zana mapound. Yeah. Mwe muipunda. Hereza ngunda ngunda kunda. Unga ngunda kunda. Sunda ngunda kunda. Jenda ngunda mbonu dengu. Woni jemi teke sazi nune mbapiji sami. Sami. It's a boy El Chris. Pow. Yeah, we twagiye bro. Unaje ni yagatera tegereza mu mushyira ku ruhande utazi guhinga karima k'igikoni ni we warwa iyo bwaki. Yeah, it's Mr. Nwonje. We know. Uzibatera mu gahanga. Yo ni ibintu by'ibihara. Twagiye umwana umeze nk'umu umurapero wo mu Faransa nzi cyane. Wowe ku ruhande. Yeah, amazi ya basoda nje sinzi bya gasoda. Tuna trapo ku mutima simutumya bakobwa.
hasi hejudu ndumva ndi bicura po icyo gifu wowe twende pakaju happy tondu tabanga wa musaza wa musaza ushatse byinshi akabudi bimuhaza yugoya ni Eddie Bruce tumina trap yatwagiye ku mukobwa witonda muri mwese azaba ndwe uko ari tonda namubonye izo zonco tumene beat tureke ibindi dukora ibi ndumva injyana nzunga ndumva byina trap ibyumva nindu byumva nkanje we zana yawe nzana yandi tunwe zonco sha nago nuza nago mbyumva na umva na ibonye sha we ya inishano wese kuva muri byina trap byina trap byina trap agatanga aho byina trap ni tsinda ry'abantu batandatu ndagira mbanza duwaye nanga umugende w'umwunganira aragenda ikibazo nshobora kumubaza ikibazo agatabatewe gisubiza ikikuranira inkonje duwaye itsinda byina trap ryatangira itenda ritangije byina trap nk'uko byumva arimo byina na trap batangiye tubyina ariko yari muri ya movement injyana trap ubwo yazaga mu Rwanda abantu batangiye kuyikoraho hanyuma twabyinaga injyana za trap zo hanze hanyuma tuza kwiyongoza n'injyana nyine za trap ariko icyo gihe yari kinya trap yari iri mu Rwanda tu none tutangiye kubyina izi nyarwanda barabikunda byatara ariko muri icyo gihe twawe turi kuri ebyiri muri iyo minsi rero sinzi ukuntu twari tumaze gukora nyine akadensi kavandaje ndabwira ati twakita byina trap kayo tubyina nyine injyana trap gusa izindi byina tukaziyorera icyo gihe tubikoze nyine tubona na nyina wa people byakire neza byatari hanyuma hari harimo abahanzi yari nge none Eddie Bruce 31 hanyuma tujya muri studio dushaka gukora ingoma y'itsinda ariko abandi nabo badusaba ko ba participate mu nyine bakaririmba tubabwira ati mwumva mubibasha batubwira ati twagwamo nyine ikintu cyadutunguye n'ukuntu bose twasanze ari abahanzi ari abahanzi yap nuko bese mubabwira trap twakoze ibishimbo ya mbere aki cyadutunguye n'ukuntu nyine abantu yese bafata fresh yese ibafata fresh urumva ko ibitekerezo ni wowe n'uyu mu uyu mu France izina trap ni izina ryo ryaje nyine ari mu itsinda hanyuma kuririmba nyine buri ubundi ntabwo ari kuririmba gusa dukora ibintu byinshi turi n'aba artiste ni ukuvuga ngo ikintu kimwe usanga n'undi akizi tu yes ngango kubona none ndajya mbaza uwo nshaka ndahe iruhande rungu twagiye ari ibibazo byawe biba byakugenewe nka muri byina trap mwatangiye ryari mufite indirimbo zinga nk'itsinda twe twatangiye 2019 itangira ubwo urumva tumaze igihe gito dukora umuziki narubwo umwaka n'igice biragira ubwo urumva ni amezi 12 ngo agiye kuzura so igihe gito tumaze gukora track 5 hari n'izindi ziri mu nzira urumva ntago ari umuhanzi wese wabikora ibyo bintu so ubwo urumva imbaraga dufite ziradufasha gukomeza tumuving on muri industry ya music in Rwanda byiza cyane wahishe isura woshye ninja umutipe n'umwaritiste ariko n'umwaritiste timba kabisa yihaye amabara nk'aya 69 niko bimeze niyo gahunda dufite Kigali ifitanye isano n'ifumbi ugana ubwo n'ubundi barabizi ni irangi yagiye ateraho ni dizayina ye mubizi ko gahunda dufite Kigali ifitanye isano n'ifumbi ugana Gaji wowe mumaze gukora indirimbo mwita mu babyina trap ya mamaye uri umuhanzi ukunda kuba ufite udushya twishi kubarenzanya nkureba wowe ndirihe banga muri byina trap ndirihe banga ntabwo uri kuvuga ngo wenda ngo waba ari umwe kuvuga ngo urabarenze cyangwa turi kubarenga twize uko tubona turi ku rugero rumwe cyane ahubwo ari igihe ureba drip ugasanga nyine wenda niyo mugenzi wawe yatekereje guterekamo ari ibyifuzo nyine bya buri muntu buriya ntabwo ari uko uba urenze abandi cyangwa ngo bigende gute na gute ahubwo we ibitekerezo byawe icyo bigutegetse gukora uragikora nuko biba nuko wisanze nawe nyine nanjye nisanze ariko byagenze twigendere kuri uyu mukoboyi meze neza cyane cyane ubona arya neza bro nawe uri umwaritiste ariko kubera ko amapantaro ndabona yewe niyo mukoboyi ugushyiriraho
Hari ibintu byinshi nka groupe mwa mugenda mukora mu bitandukanye. Hari muri tujye muri artist, hari abakora ibintu bitandukanye. Twajya muri musique mwe ndani neza. Hari usanga uzi kwandika, hakabaho uzi kwita freestyle nziza, hakabaho undi none uzi performance iri deep cyane kuturusha. Hakabona none wa undi nyine uzana ibitekerezo by'ingoma. Twaje tuvuga ngo ibitekerezo ni fresh. Rero kuri urwo ruhande umuntu wa mbere uzana ibitekerezo nabyita nka lyrics za mbere zikoma amita CEO yes no, CEO twaza ku muntu ukubita freestyle witugwa mu vuvu hatangira melody ahita yibona kanyarwanda eba mita Eddie Bruce mu France no tukazamuka ku buryo we noneho sha undi we noneho situmuzi nyine tuza ya magambo aza yihinahina menshi musaza El Diablo sha nungu nko babimeze nyine nanjye nkonje nzamena mu gakire uzu kubita inkonje bagiye ko wemera cyane Bruce buze meze bite ariko rekoreba neza OG none nago tari kumbona bro eh wallahi eh so nko mu kintu wishimira cyane mujya muhuriraho kumva kiragushimishije nk'itsinda bya trap ni iki ikintu cyambere kigushimisha muri kumwe kinshimisha wallahi nuko wundi munashobora kuyivuga akavuga ati no buryarya cyangwa ari kubeshya gihe urukundo tugirana muri groupe rwo rwambere rwambere byiza cyane twagiye ku musore w'inyuma ya hafi ya CEO bro dina trap urabona ko muri abavari mwaze kwa brothers n'iki wumva cyazabatandukanya n'iki wumva cyazabatandukanya utakwishimira hari iyo bakora ukumva ntubyishimiye n'iki bakora ukumva urababaye umwe muri bo ubundi muri rusange gahunda yo gutandukana nta nubwibi nta gibaho nyine gusa nyine hano buri muntu agira amakosa yitu ariko nyine ntabwo kumuntu akoresha zikosa ariko yituryakira uheza nyine Jacques akamubwira ati wikosore dukomeze tu yewe numva ko nakosa rya dutandukanya tuwapi kuko iryo yakora ryose twari mubabare natwe nanye ndikoze bakarimba siyo bashyira hasi utunyafa ubundi kugira ngo ibintu bigere aha kuko mfite discipline na organisation nk'uko ubundi iyo turi hano tumeze nk'ikigo cy'amashuri tuba mu nzu imwe turara ahantu hamwe nyine ubwo hatabayemo umuntu wenda ubabwira ati twanzuye iki nyine dushyiriho akadomo cyangwa nyine muri twe hatarimo abayobozi nyine ntabwo niyo mpamvu izindi gurupu usanga zitarakomeye buri wese aguma avuga ngo ndenze ku giti cyane ugasanga ntabwo nyine biri gutera imbere ariko iyo nyine muri mwe mwitewemo abayobozi ugasanga nk'uwenda ashinzwe disipurine undi ki nshobora gukora ibintu akubwira ati nyine nta n'ishuri ribura chef de classe n'inzu cyo zibuze umwami zirasara rero turabasha kuri stage nkabyira Trump mu mwaka muri amezi ya mbere cyane 21 nako twatinya kukubwira kari yacu 21 kuri stage ubu twaravuze ati ntago bibaho turabasha rwose mu kubita stage kuko nubanwa ni mu stage muri abantu batandatu ni show y'abahanzi batandatu ubundi ikintu gihari nabo bagomba kubigiramo imbaraga ni imbaraga push and push sharing utugoma n'icyo abantu bose bagomba kudufasha twe tuba tuye stage yacu ya mbere yitwa ko ari nini yes umuntu wese ture umuntu wese ya mbere abantu bategura ibirori bose batureba bakurikirana muzika sibyo bareba nkabyina trap iyo bageze mu magroupe nutegura kwandika byina trap muri kuri afishi yawe uzatekereze ko wanditse abantu batandatu bitandukanye na wa muntu umwe no ikindi kirutaho imana shesha tuziruta sibo nabyita gute zirarenze cyane stage ntago izaba twagiye mbere yuko tumudukubitaga ka freestyle muramaze mutubwire buriya gukora iyi groupe
aye ikintu cyakigora guhuza imbaraga z'amafaranga kugira ngo bagiye muri studio. Yego. Hari ushobora kwikuramo bati brothers jewe mfite amafaranga ariko mwebwe nta mukura. Jewe hari uburyo nshobora mu sponsor mwebwe ndabaze mu France. Mwebwe amafaranga ya muzika ava hehe kugira ngo mwinjire muri studio. Amafaranga ya muzika ubundi twebwe ukuntu tumeze. Na mutengunga dufite na mu manager dufite ahubwo cyetse ugiye uhura n'umuntu abikundiye akavuga ati muri projet mugiye gukora ngo ibikorwa byanyu ngiye kubameneramo nka audio wind ayigondiranye bakoreshereza cyangwa video ariko nyine mugiye atabonetse twebwe twikura mu bushobozi buri wese uko afite uko afite yadutera na group akora na group kanya mbona mu video yanyu ewa abarinzi nk'abanyamere ibya bitekereza yes turaje rero nk'indirimbo ubundi kugira ngo tubamenye neza cyane mugende mudukubita imitima twumve turabandagaye indirimbo bita musoda niki amazi yes irahandirimbo irahandirimbo igitekerezo umuntu waza icyo gitekerezo ninde muri mwero amazi abasoda ni mwese that man ninde Edblues. Edblues. Kuki gitekereza ubundi ahantu cyavuye twe twagiye kuvisita umwe mu bakunzi bacu nk'uko ushobora kujya ahantu umuntu akababona agahita bakunda akavuga ati muzansure isho twasuye uyu muviye rero nyine umuryango umwe runaka turagenda nyine Ewan yari umuviye wari umusoja aratubwira ati Ewan ibintu muri gukora biba ari byiza bizishakira abafana kandi koko nyine ntago nyine urabona ko byishakira abafana mukore mushyize hamwe nk'abasoja nyine kuri uyu muziki nyine nimukora nyine wikoreye umwe cyangwa mugazana ibyo gucama ibice zahita mucika intege ahubwo mwe mukore umushumi umwe uzahambira abandi bose na igitekerezo cyavuye muhita mukora indirimbo amazi y'abasoja itangira nka kakano ka mucaka ka kera twa tujyamo ngamaze abaso ariko nyuma uhitamo kwitamo trap zacu niho mudukomera muri abahanga mugiye kwituririmbiraho mudukomeremo kabisa tuzamuke n'amazi y'abasoda amazi y'abasoda nta wupfa kuyanywa atayakoreye bayakorera bate imbunda ku rutugu inkonji ku maboko umurari ku maguru amazi y'abasoda nje sinzi byagasoda byina cwapo ku mutima sinkutumye abakobwa hasi hejuru ndumva ndi bicu po icyo gifu wowe twende pakaju havitondo tabanga wa musaza washatse byinshi akabudi bimuhaza iwe ukana bw'isasa amatwi y'inkwavu zirari mu nzu mugeri w'umubuhita bayisaka igituntu biraza mu kungufu abyange tugafate kungufu nsize asigara ifu sorry nako umukungugu utetse ibitunguru nze biramukecuru njya nibonye abuze ukuntu mwiruke mubwire sogokuru kameka muntu n'umutima nama nsobeka izo nama mukome kuraje unywa amakarindi dukandagire hepfo nibagara ubushuti n'amaguru maguru we imisozi yahanamye kera cyane icyaka we kiba kibengutsa nk'umuti ijambo rya mukuru avuze ngo iki Funky monji homa sosi mjina trap gang Amazi y'abasoda Amazi Na ufa kuyanywa Amazi Gata ya koreye Amazi Baya korera bate Ehe Imbunda ku rutugu Ehe Inkonji ku maboko Ehe Umurayi ku maguru Hey Gamaza mari nyota na yunyweyo fiti chaka Rime kabiri gata tifumbi tutumagure Kuva nuruka muri cha gata Kabiri gata tukari gata Dufunge mabuma Uregeje sigara Twabikoze tubikunze twemera kwitwa ibihomora inama z'ubufu dukatira duharanira gukora trap Meje so idari byo byose nyota ni yose Fucking Ndiga ndi doka nirizo code mako gakona igere ku ikosi Nkorera amazi amazi yo misi nka tiri sosi nka tiko rosi nkwari bikosi manike kote mbuze ibyo kondera Nukubura icyuya kandi dushakisha inoti tuzongera Naho na dada gasambi bugacha bukira bukundira Yo, ukinita generali, akapolari minita kubali Usinilize maswali, kwani minenonge ya luga gari Muna jihizisha babi, alakini minapenda kubek Kila mtu atastena kwenye amisi ya tunagagege Ama zinabunduki kwa bega, tunajipaga moe everyday Siku lakiki enaga the fame, na siku tayari kuhisi kufem Fem, si jina tro Ya man, kaligrafi John Neza bite bro Eh Ariko cyane nitutabona stage
ariya muri kayi muri muri Serena yemuzi ntago zaba uri monese bazaba besha abanyarwanda kabisa biraza uko bivuze bitubeho kimwe cyonyine kimwe dusaka gutura abanyarwanda niba duhayo mahirwe twe tuzabereka ibintu batarabona kubona umuhanzi ujya stage akabyina akakuririmbira yambaye neza flex nziza drip nziza ku mitwe y'imyambaro myiza ewan imyuka myinshi muzanye style y'abanyamerika kandi byiza cyane kandi imyandikire umva ko n'amagambo muvuga bari meza cyane atuma ugeri umubu wica imvubu abarimo ikinyarwanda nkanjye wakize mutem mbyumva biraremereye cyane mu kwandika agiye niho nkunda gutinda cyane rwose mu kwandika buriya aba umuhanzi hari umuhanzi hakaba n'umuririmbyi nimba sinzi uko nabivuga ariko nuko bigenda buriya muri music industry nimba ko barimo abahanzi harimo n'abaririmbyi batari abahanzi kubera iki buri umuhanzi ni umuwandika urabona hari abahanzi bandikira abandi buriya tubita abahanzi bagahereza abaririmbyi bakaririmba ariko nabo tubafata sense nk'abaririmbyi ari n'abahanzi mwebwe ninde muntu ukunda nk'abangahe bazi kwandika kurenza abantu ikintu kimwe gihari muri byina trap buri wese ariyandikira ariya aha ugakosora mugakosora ahubwo mu gutangira dutangira kuririmba ntabwo twandikaga ibintu nyine biri kuri standard imwe ariko nkaho ubaho tugeze nakubwiye ko ikintu umwazi twese ntabwo bitinda kujya tukimenye kwa ko turirirwana dukora practice nyinshi twandika ubu nyine ubyo uvuze topic twabati wenda tugiye kuririmba nko ku mazi y'abasoda ewana nyine ubwo iyo buriya ikinabonye yo muri benshi utekereza ibintu bitandukanye none ugasanga nk'ikintu wowe utari gutekereza undi yagishyize muri flow yiwe undi yiwe ariko byina trap ikintu duhuriraho ni karasi tugareba se we uri kugatekereza gute amazi wayaririmba gute ariko vasi zo nyine ni uguhuza mwumva wese ukuna flowings undi mukajya muri studio so mu rugo ndashaka kumenya mu mibanire yanyu muri mu rugo buriya byakunze hari utarya kawunga akavuga ati jije ni utuntu tw'utuneke ni iki mu guhaha mu bigisaradina nk'iyi uyu mukobwa urabona ko aba yikundira utuntu tw'udutoki ni iki cyangwa uzababwire ati umuzana kawunga yaguhitana cyangwa umufaransa kawunga yakurira mu guhaha buriya mu bimeze gute mu rugo iyo muri kure ibintu bigenda iyo mubana ibintu byose bigeraho mukabimenyera tu ni urugero w'umuntu utararyaga ubugari ntabwo agera mu bantu baburya ngo avuge ngo ntari buburye kandi aribwo tugomba kurya arabyitoza nyine mpaka abimenye polepole utarya igitoki gutyo nyine twese ahubwo dusharinga ubuzima bumwe twabaye nk'abavandimwe icyo yanga mbanyanga icyo nkunda bagikunda twabaye blanks ikindi kintu abwira abafana bati na trap bifurize kuzaza kureba ahantu dutuye turi mu rugo kuki mutambwiye ngo ngiye mbanze mpage vuba cyane vuba keshoni yo kuzajya nyine dukora nka video y'ukuntu tubayeho ubuzima tubayeho bwa buri munsi tujya studio gute n'akantu keza nako ni ikintu kiza tujya kwishyira kuri channel yacu youtube channel yacu kuzajya bakirebaho bakamenya tubayeho dute siyo turi kwandika tubigenza gute iyo turi iyo hari ideye y'indirimbo bigenda bite ikintu nabifuriza bizaba biryoshye ukuntu dufata wenda muri weekend tukajya kureba abantu twigurira amakantu tukavuga ati twigurire twakoze agahiti tugiye kugura imyenda inkweto tugurira rimwe umunsi wo kugenda n'amaguru dutembera isi byose ni kimwe ariko mutuye he anyway nari kari igikondo ntabwo njya muri igikondo wowe sometimes tu dufite abashuti nawe dufite n'izindi nzu ubundi twebwe gikondo Nyamirambo Kicukiro hose turahatubona kabisa uko ari atatu so iyi njyana rero mukora ni injyana nziza cyane urubyiruko rurayikunda cyane ariko se mwese mufite ababyeyi umubyeyi wawe abyumva ate umubyeyi wanjye arabyishimira kuko ngiye kuva kera ahoraga mbwira uti mu bana nabyaye ndifuza ko azavamo umuhanzi ukomeye akavamo umukinnyi w'umupira n'abandi ariko iby'ubuhanzi byo arabibona ko biri gucamo polepole kandi ahora ansabira ko bizatera imbere aranabyishimira wumvuze ko mbere se ahubwo yababara byatari nawe nuko
Batarumva nk'ikintu gishobora kuba cyagutunga gusa nyine nge siko bimeze ahubwo nyine urabona niburanyije nka secondaire wari warize nk'ubwubatse igiwanyu bavuga ati se urabura kujya gukora ibyo wize ari nabyo twashoyemo amafaranga kugiye gukora umuziki umuziki uragenda uragenda nta gufasha amafaranga yawe wejanye studio nta nyungu ubonye ejo amafaranga rugiye kugura ikeci ndagiye nyijyanye studio urumva nta nyungu ibihari aho bari kubona usa nkaho uri kuyoba cyane gusa nyine iyo birimo discipline yuko ari ibintu byaba ufite discipline ufite n'intego ibintu birakunda kugeza ubu ngubu umubyeyi wajyaga kubwira turi kwirukanka mu biki warasaze yakubonye kuri televiziyo rimwe gusa ndavuga ati biri gucamo byanga byakunda akamuha akanya ndebe ushobora gusanga umugisha we uri hariya ntabwo ambwira nk'umubyeyi wari wese ureba ukurikiranye kino kiganiro cyacu reka umwana we niba afite talent yo gukina umupira umureka ukine gusa naba atanu umuhane kuko ikintu cyose kirimo discipline nicyo gikunda gusa nyine ntawamenya nta ushobora kuba ushaka akazaba umwarimu siko we yiyumva ushobora kuba ashaka gukina yes wowe basanga ari kumubwira ati group washinze shaho ugatsiko ka trap imeze bishya ngiye ukuntu ubundi byagenze mama we yarabyumvaga kuko usanzwe n'ubundi njyewe navuga ko noneho kumva ngo uri umuhanzi muri famiye yanyu nawe yigeze kubamo ikindi kintu cy'agatangaza gituma noneho udashobora no kubikora ariko umubyeyi wanjye ubyara mama yampaye umwanya arandika ndabikora kwa ko buriya ikintu twese cyabayeho tugitangira ababyeyi basaga nk'aho baturetse babanze bare turebe ibyo turimo bazi ko wenda bizageraho tukagira ariko nyuma ikintu cyantangaje ni ukuntu babonye ahubwo bifite aho bigeze bamwe muri babyeyi bamwe muri twe bafite ubushobozi bakadufasha ariko nanjye harimo bakeya batarabyumva ariko nkeka ko njyewe aho nshaka kugera ntago nzahagezwa n'umuntu ahubwo nzahagezwa n'ibyo nakoze kandi nta nubwo twese twakora ikintu kimwe ushobora kuba ucuruza muri butike kuko papa wari yacuruza ariko njyewe atayifite ngomba gukora ikindi cyanjye nanjye abantu bazankomokaho bazaba bafitemo uburyo bagikuriramo nabo igice kibageze so iyi njyana Trump uyu mwaka wenda ntabwo yavuzwe neza mwe none uranga uyu mwaka tugiyemo muyihindure koko urabona hari nk'utu yadukora no ku Nyarwanda sijya yikoza ariko wari ubona bwo njyavuga ko injyana ya trap irangiye wari uyoboye yisanze gereza ntabwo tubishaka noneho kuko injyana ikuma ivugwaho ibintu bibi n'inzego ziguhigira ubusa nta n'ikintu wakoze aho ati kucyukanura nawe ibite byawe ati ntabwo ubyina trap ati ubyina trap twagiye bandagari bimeze bite ariko mwitware neza kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza ariko hari ubyo baho mushaka kuzamura trap naho mushaka kuyigeza murumva mushaka kugeza injyana ya trap hehe ninja ariko kuri muri ngofero banza kuri bona bitu nayo murumva no kuba kuri yari yahishe utuntu twiza ari iyi ni surprise nashaka kuzayikoramo kuri bona ariko nyine ubona ko birabaye urabona ko ufite utuntu nk'utwawe izi karifa ariko ntabwo waje niyo gahunda dufite i Kigali none murumva injyana
ya Trump urashaka kwigeza kuri rwego ya twebwe injyana nyine ntago turi mu bantu bari buyikore nyine ngo birangirire gutya cyabirangirire hano ahubwo dushaka ko irenga irenga ikajya no hanze no mu hanze no hose ukajyumva bazivuga impande n'impande injyana imeze gutya na gutya injyana ya fresh kabisa nkuko umva nyine ntago dushaka ko ibintu biba kuri ya rivu nyine ikintu ririmba kigomba kuguma hano ahubwo kwa kundi kirenga imigabane za South Africa state hehe hose tu bakamenya ko injyana ya trap hari kandi ikunzwe mu gihugu injyana ya trap ukunduye muhanzi injyana ya trap mu Rwanda ndavuga mu Rwanda bose mu Rwanda ntago ari kuba wenda navuga ngo ngengira indirimbo nkunda oya umuhanzi ndavuga umuhanzi umuhanzi navuga wenda wenda ngiye ukunda cyane cyo ku ruhande ntago ari kuba ngo mukunde kuko asaba indirimbo ya mbere ukaba yageze muri telefone yawe muri telefone yanjye oya ngiye indirimbo yose nziza nyishyira muri phone kuko ngiye maca kumva ntago nakubwira ngo nkunda ngo uyu nguyu ngo nkunda indirimbo yose niyo wasohora nawe ubwawe cyangwa undi wese wasohora indirimbo iba yageze muri phone yanjye kuko mba mfite byinshi ngomba kumvamo nkumva nyine industry yo mu Rwanda bigeze imeze gute Okay ngego mujye kunya muturirimbe indirimbo imwe yanyu mwumvikana ubwanyu sinyibayitira mara indirimbo nyuma yamaze basoda indi mwakunze iyo mwakunze niyo mujye kuturirimbira noneho gakira none tuza twumva ibyifuzo byanyu naho nicyo musaba abandi bahanzi bakuru dusoba Njyana zishaje arabenga Titifa arabenga Mutari shofera arabenga Dorukuna jen munyana we dorukuna jen munyana we dorukuna jen munyana we dorukuna jen Adi Bruce Danila kokarabu ashire munyana nje ndishamano unizaga panado akubite kwiriya Santiago uyu munsi ngo namikino nareba nabinda mukoraho ibyo kubanya mwije ndaho ndabizi viye wazamvuni ndo igize nyiri ndobo ngo tumuha amahoro amahoro sinigize bimenya kuba gukubita ndobo kamiri wa munyana dupenda ne gukizindi nkumi nzibagire ushize wangaya matuza gukimuhira batsogeri wunga na gukyumva ikinyarwanda reka mvuga indimi zo mu mahanga je comprends pas sikiriza signorita njo kwagana shashila can do that sore nyinshi zirakubagana no why niyo mpamvu ukunda kubihakana najye sinakunze umukobwa arambaza ngo ufite iki mbese bisaba umuranga kandi najye ubwanjye agenda umuhanga mbabarira sindi gihanga dore umfatanye igihanga isi harusawuzi dore yasahuye umutima wanjye mu bihe nazi isi nazi cyangwa ari pate arabengabenganya mirwambo paka gikonda gera na Kongo we munyana arabenga injyana zishaje arabenga gitifa arabenga motari shofera arabenga Dorukuna jen munyana we dorukuna jen munyana we dorukuna jen munyana we dorukuna jen munyana twa tubonye kondo twibera kigali muri gikondo imyaka iragenda mbese uyu mwaka uragendana nande yaba ari njewe nari kuza kumanurira indege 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 zubu mama yiwe kejo nazanye akagare nsanga binote bambaye ikote baguhetse mapyisi umbonye yakira ubwo ni masikini munyana rebenge regarabirwa sindi nka sezi biri uwamape nta nimipeso soma mata bice bitanu muzumirwa byara mahil unyise muhi ushaka ibihi sinyigiroti nicyo gitoki nkibona nazo nzikope nagoswe code ndi mu bukode nta nagakonte tere guteri cyane itara kuri njye numva ari ntamagana yo oh baby ni pe abc ni rap ni imbe just like easy ikibidi ni we crazy baby abima mo vipi unataka mimi nikunye beat acha muziki wa me ili fake utapenda nikupe ile beat achana na doga sije kupa robo mishono kilia yatakumba koko na rafu mebana kapalu na bana na da unafika Mombasa namba lolo tala lomba kisha lomba ndo utani omba bae iti mjina trap hariko nguji uzi rap ya bro urahizi se jana hakuja wiyum igizwe urakizi wakigeze cyane icyo wavukiye nge ndumuzawa abasaza muzawa muri Tanzania ya ababyeyi banje ufite inkomoko aho ngaho ya mana so twira dusoza bya Trump wari ntago umuntu atangira kwakora babanzi bakomeye nta muntu turakakora biri mu nzira ariko ari mu nzira kwiye dutanga kora muri gutekereza ndewe hafi twihuta muzakora ari twebwe aho gutekereza kora bo n'abantu bakomeye babanje kuzabara abapekinyi ari mu young brother wa Twitter Dash
urimba igifaransa abonawe ari kuri stand nziza aho bita nizi ari n'abandi dufitanye turashaka tuzamara generation twebwe ikintu twabanje kureba kandi birakunda kuba ko dufite public nini nabo bakuru ahubwo twabasanzemo turabasiga cyane ahubwo duhitamo gufata abatoya kuko n'abakuru nibamara kubona bifite aho bigeze nabo bazaza nta kibazo yes ariko dusoza noneho niki musaba abanyarwanda Buri wese avuga akantu gato kisagonda. Yep, abanyarwanda mukurikirana byina trap kandi muyikunda, mushyigikira muri byose. Mutureba cyane kurusha uko tubareba. Tubanje kubashimira ukuntu bwa mbere umutima ukunda mugira uko tureba. Tunabasaba gukomeza muri pushing ibikorwa byacu. Aho bizagira kure muzatubona twageze kuri ayo ma grand stage arenze muzi. Mu Rwanda turabasaba abantu bose bategura stage. Byumwihariko ushobora gukunda muziki ukunda byinshi mu muziki ushobora gukunda R&B ukunda ma group dusigaye turi group imwe gusa turabasaba mugire icyizere ubundi dukubite stage tubashimishe kandi tuzabagezaho byinshi oje Senga yuni ihe Shushumuji. Ako niko kantu kanyu mihari. Niko gashyashye ubu. Funga inkonji, shushumuji. Aduaye. Akaba nibindi nitwe twitwa twe. Nitwe twitwa twe. Momo no kuri he. Hose. Kuri twitwa no kuri we waduteye. Kuri social media. Kuri twitwa no kuri momo nitwe twitwa twe. Sawa gusa. Instagram, Facebook. Instagram na Facebook Twitter na Trap Gang. Sina Trap Gang. Ndio Twitter Trap irasaba utera nkunga uwari we wese. Cyangwa se umuntu wese umufatanya bikorwa wifuza gukorana na Dina Trap amarimba arafunguye. Twe turi Boro man. Muri Boro bro. Boro uzacukura mbere ni uzagwa mu gishoza. Muri Feza. Yes, agatanga rero abantu bakunda Dina Trap mugende kuri YouTube channel zabo Dina Trap Gang. Mukore subscribe murebe bikorwa byabo mubisangiza abashuti n'abavandimwe ufite ubufasha zafata umwe muri bo ntiyabura mukura uvuge ati ndashaka kubafasha iki n'iki agatako rero umwakoze cyane naribagirwa kangira ko mbabwire bararikiye kureba stage yacu ya mbere cyakoze cyisubiwe n'incuro ebyiri incuro nyinshi cyane kandi umuntu ashobora kubivuga kubivuga nyine gutya umuntu akagira ngo wenda nimo gushobora kurira kuri TV ya filime ya kabutura cyangwa akomanda ariko ibintu zira muvi wenda ziba ziri reality tu we show ya mbere izavuga mu binyamakuru impande n'impande show ya mbere zaba ari Dina Trap shop in the house bro nani harashe kubabwira sinabwo nuko mbibwira wenda ikintu cy'ambere nabanza no kubwira abantu bashinzwe ibintu byo kwamamaza wenda byo kwamamaza kabisa ugira ubwoba abantu bakeneye imyuka mu Rwanda ukavuga ati njye mbona wenda navuga ngo hari igihe ujye kubona ukabona nko ku maposti nko kumbuka ukabona umuntu wa posti inzi nyine biboro nawe uhari cyangwa se ari abantu nkatwe ukavuga ati gute bitagenze gutya na gutya gute batafashe byina trap barebe ibintu biri bubi nyine ni kwa umuntu wavuga ati baracyari gutya cyangwa kitinya nawe ubundi bazihangana wenda hari publicity twigeze gukorera nuza bita Rubingo sinzi niba bari. Rubingo ndayizi. Wenda bazashake audio yawe twayikoreye cyangwa se na video. Bazayirebe na n'ubu ngo baracyavuga ati shout out to these niggas kubera ibintu twabakoreye. Yes. Dina Trap mwakoze cyane. Yeah. Mane ko zarinde kandi mutere imbere bro. Dina Trap. Dina Trap. Yeah. Dina Trap. Yeah. Squish.